Ibihe byiza mukunzi wacu, ndagusuje kandi ngo waye ikaze muri amakuru, mbona yuko n'umwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Shakira urukumbi ry'amakuru y'isibi kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Rusizi aho ngiye kumvikana amakuru mabi cyane, amahane ateye ubwoba. Umugabo yaje gupfira kuri moto arimo yerekeza kuri banki. Mbese uyu mugabo aje guhura n'uruva gusenya agatakaza ubuzima bwe yari kuri moto agiye kuri banki, yaba ari nde? Mbese yaba yaje kuzira iki? Mbese niki abagiye batandukanye baba baje gutangaza nyuma y'uko urupfu rw'amayobera, urupfu rwa Tebenshurije rwongeye kumvikana muri kano karere? Gumana natwe ariko ariko no kudutera inkunga. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa sabonwa kandi nihaze n'akazuyuruga kandi ko urabemeje kuzarura natwe kandi kuzarura mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahemo gutegura no kukesaho uko bukeye n'uko bwije. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'inkuru mbi cyane, iby'urupfu rw'amayobera rwa rwongeye kumvikana i Rusizi. Ngiye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twako mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari isoko rukumbi, ishakira urukumbi ry'amakuru y'isi kandi agezweho hano mu Rwanda. Birababaje ariko none biratangaje, biteye n'urujijo n'amayobera agiye atandukanye. Ibyo ngiye kumvikana kandi bikabera mu karere ka Rusizi. Nyuma y'uko umugore w'imyaka 28 avuye mu rugo agiye kuri banki kuba yabikuza amafaranga, agatega moto nta mpanuka yigeze akora, ariko ageze mu nzira rwagati ahagarika umumotari nyuma yo kumukomanga mu bitugu. Umumotari agahagarara akamubwira yuko arimo guhumeka nabi kandi yumva ameze nabi. Mu gihe akimara kumubwira ibyo ngibyo nibwo umugabo yahise ashiramo umwuka kuko yahise ahwera, ni ukuvuga yuko yahise ava ku isi y'abazima mu kanya. Uwo mugabo ibye birangiye gutyo ndetse inkuru mbi yongeye kumwumvikanwa gutyo, i Rusizi igikuba kiracika ndetse benshi bongera gushya ubwoba. Nyuma y'uko nanone ibitare byiza, inkuru mbi cyane yumvikanye muri kano gace ikongera guhamura benshi mu bagiye batandukanye bongeye kumva ibijyanye n'iyi nkuru batuye mu karere ka Rusizi cyangwa se abahagenda umunsi ku munsi. Bakaba bongeye kugaruka kuri uyu mugabo waje gupfa yerekeje gushaka agafaranga kuri banki yari agiye kurebe kugira ngo yikenure kandi akifashishe umunsi ku munsi. Uyu akaba umugabo witwa Nzeyimana Selesi n'imyaka 28 wo mudugudu wa Mugonero, kagari ka Gahengeri mu murenge wa Gitambi, aho yapfuye mu rupfu rw'amayobera cyangwa se ruterujijo ubwo yerekezaga kubikuza amafaranga ku murenge Sako. Ibi bikaba byabagana ku isaha saa 9 kuri uyu wa gatatu tariki ya 17 nyaka mu mwaka 2024. Ubwo itangazamakuru rya Kigali News bwamenyaga bakaba twaje kuba twabimenya ndetse twihutira kuba twatohoza iby'aya makuru nyuma y'uko umugabo yerekeje kuri banki agiye gushaka udufaranga two kwikenura, bikaza kurangira hatakaje ubuzima atanageze yaragiye. Itangazamakuru rya Kigali News kandi kari yaje kumenya ko nyakwigendera yari atwaye kuri moto ageze mu nzira yumva ameze nabi, niko bwagarika umumotari amukomanga mu bitugu amubwira agomba guhagarara ndetse ntiyagira byinshi amubwira kuko yahise ashyiramo umwuka wa kanya. Umumotari amera nk'aho isi imwibitseho ndetse yongera kugira ubwoba bukomeye cyane nyuma y'uko yari atwaye umugenzi bavugana amaze no kumvikana amafaranga make cyane, biza kurangira atakaje ubuzima yicaye kuri moto ye. Amakuru kandi akavuga ko Nzeyimana yaratsinzwe afite ubumuga yatewe n'impanuka yaje kuba yakoreye imodoka, gusa none ngo kaba hari hashize iminsi arwaye ndetse ikaba yakekwaga yuko uyu yaba yararozwe kandi ko ibi byose bishobora kuba bifite nyirabayazana kugira ngo urupfu rwe rube rwagirwamo uruhare n'abantu bagiye batandukanye. Tukaba kandi twashatse kumenya iki inzego z'ubuyobozi bazatangaje ku bya byongeye kumvikana muri kano karere. Ni mu gihe muri kano karere hakomeje kumvikana ibintu biteye amayobera, impfu za hato na hato, impfu zidakunze kuba zamenyekana cyangwa se kuba zatera urujijo nyuma y'uko ibitari byiza bikomeje kumvikana muri kano karere. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambo
James Manirarora akaba yatangaje itangazamakuru rya Kigali News ko uyu muturage yaguye mu nzira ajya kubikuza amafaranga, ajyaka amafaranga y'ubusa kuko ari amafaranga yasaza neza kuri Sako Gitambi. Magambo yakaba yagize ati yarasanzwe afite uburwayi bukomeye, yatuye n'impanuka yakoze mu myaka itandatu ishize, yararwariye mu rugo kandi byavugwa yuko atameze neza habe na gatoya. Benshi bakaba barayifashe nk'ubusaza, abandi bavuga yuko ashobora kuba ibyo agira kugira ngo abashe kuba yabona inkunga. Gusa bongeye guterwa nimba n'agahinda y'ibyo bavuze ndetse bongeye kwicuza ku buryo bukomeye cyane. Gitifu Manirarora kandi akaba yasabye abaturage kujya bivuza hakiri kare kugira ngo hirindwe impfu za hato na hato zishobora guteza benshi ibyago, abandi zikabashyira mu kangaratete, bityo ugasanga bisanze mu bintu bitari byiza habe na gatoya. Mu gihe kandi twakoraga aya makuru, uyu murambo cyangwa se kuri ubu ngubu byumvikanye aha ngaha, bikaba byatumye benshi bagiye batandukanye bongera kugira ubwoba w'umurambo wahise ujyanwa mu bukiro bw'ibitaro ndetse ujya gukorerwa gusuzumwa. Ni mu gihe RIB hamwe na polisi batangiye iperereza kugira ngo bamenyekane icyaba cyahitanye uyu mwana w'umukobwa ukiri muto cyane. Benshi bakaba bongeye kubigarukaho, abandi bavuga ko bitakwiye kuba cyumvikana mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi kandi mu gihe byumvikanaga benshi mu gihe batandukanye bakongeye kugira ubwoba, aho benshi bongeye gukura ingofero kano karere ka Rusizi nyuma yo kagiye kavugwamo amarozi ndetse n'imbaraga z'imyuka mibi, ariko kuri ubu byongeye kumvikana, bikaba byongeye kubishimangira. Kandi bamwe bavuga ko ibi atari ibintu rimwe na rimwe biba byakozwe n'umuntu wo usanga ari igisheni, uko bigenda byumvikana hirya no hino mu gihugu. Aka karere ka Rusizi kandi ni kamwe mu turere kagenda kumvikanamo amarozi agiye atandukanye mu ntara y'Iburengerazuba ndetse no mu Burasirazuba cyangwa se mu Majyepfo, umujyi wa Kigali hamwe n'Amajyaruguru. Hakaba hagenda bumvikana aho ushobora kuba n'isazi itarara mu gihe waba washatse yuko itabaho. Kuri ubu benshi bakaba bibaza iherezo by'ibintu, ni mu gihe Leta yabuze icyo yakora kugira ngo ibe yaha igihano umurozi ukuraho umuntu cyangwa se kumwambura ubuzima, mu gihe benshi babe biteze ko agomba kubaho indi myaka iba iri imbere, uyu akaza kuba yamukuraho mu buryo bwa burundu. Si ubwa mbere ariko none si n'ubwa kabiri umuturage yaba atakaje ubuzima nyuma y'uko aje kuba yahumanywa cyangwa se aje kuba yaba ari ku kinyabiziga nk'iki ngiki agatakaza ubuzima, kuko byajya byumvikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse benshi bakaza kubigarukaho bavuga yuko ibi atari ibintu byiza habe na gatoya. Inanga kandi dusoreje amakuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndikubitsa ko iyi ari isoko rukumbi shakijya amakuru y'izeka nagezweho hano mu Rwanda.